It's cold, just cold, into the mountain hole. Nice. Ese bayo mafite nase muwari ntabwo nari nase kwa nkwayo tari ni kibazo nari kibazo kandi ni kuvuga ngo abantu babubaze badunzoga tutari ntakindi ninde waziguhaye ninde abaturage mbwira izina ry'umuntu ari guharwa pasikari na papa Umuntu nakuzwe ziryoshye none 80 zifunze ari kubura veni ngo zuzure ijana 80 nziza mwa kabuno karagenda kaba umutuku ubwira umuntu uti mwana uri isugi ati wacu ntibaroga urumva ko nokuvuga ko isugi zisigaye mu barozi guza ndasetse Nubwo ngo amasugi asigaye mu barozi gusa